ntabwo ro kuba habonetse umutobyi hari umugani umunyarwanda yaciye ngo inguru bicitse izuru ntibuze izindi kwimba niba abantu babaye abapagani genda mu mukristo niba abantu babitse bibiliya iyanjye ndayegura niba abantu bananiwe kuvuga imana genda vuga imana ntabwo nkomera kubwizina nkomera ikindi mo kirakomeye rero gica mu mazi ntigisha gica mu muyaga ntigisha ntabwo ari icanye niyo naretse kukivuga nkivuga ku ngufu sibyo ntiyagiye kugwa imvura iminsi 7 itarahita n'urugero ntanze imvura hagiye kugwa imvura iminsi 7 itarahita ya indi ya nyacyo kandi teganyagerera kwerekana ko nta imvura ihari iyo umuntu arwaye muri ADPR hanyuma niba musure Imana yica abapasteri bo muri ADPR ariko sha Imana mwayihinduye ikira cyangwa nawe ntiyigeze asura abandi ubwo si urwaye wanasanga ntawe nawe yigeze asura ni tekeri yiwe rero ni igikombe cy'ibidandabirana nta kinywereho ije nikigera Imana izamukura kuri icyo gikombe uriya naza atabariza abantu ahubwo nanjye azangereho mugereho wumvise ariko ye kuzaba ngo Imana yanumye ngo igiye kwica abapastoro ntibasuye abantu ubwo se nk'uwo bamufata bakamubaza bati Imana yabikubwiriye hehe wasanga ati nimumbabarire we reka mbabwire mwana hari korari rero nabonye y'abadamu imageragere y'abadamu bo muri ADPR uwo nguwo nakomeza ibyo azajya kuririmba muri korari y'abadamu nabonye imageragere hirahari kandi mujye mwibuka kwa ADPR umva niyo nabonye ifite abakristo benshi n'abadivaniste muri gereza imageragere ADPR niyo ya mbere ifite abakristo benshi iya kabiri n'abadivaniste kuri ya mubona bacecetse Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe mwese reka mbifurize amahoro y'Imana kandi mbifurize kugubwa neza muri Yesu Kristo umwami w'abami umwami wacu cyane kubera ko twebwe turiho kubw'umugambi w'Imana nta muntu uriho kubwe nta muntu kuriho kubwe turiho kubw'ubuntu bw'Imana kandi ijambo riratubwira ngo twaremeye imirimo myiza muri Kristo mu byo urimo byose urebe ko uri mu ruhande Imana gushakamo kugira ngo byose bikomeze kugenda neza cyane umunsi ho ndishimye cyane none kuko ndi kumwe na papa ndi kumwe na apotre wacu Harerimana Joseph Yongwe Holy Church ndi kumukunda cyane muri bino bihari kumfasha sinjye nyine n'abandi benshi nasanze duhuje uwo mujyo ijoro ry'ubuhanuzi kuri The Vibe ibintu bimeze neza cyane ni ibihe nk'ibingibi wese abayifuza kubamo mu kazi wiriwemo mu bya byose urimo ari amasaha ya 4 z'ijoro ushobora kuri kumwe n'umuryango ushobora kuba mumaze muri kumeza muri kurya mugashyiraho rwose mukumva ijoro ry'ubuhanuzi hari byinshi cyane bigenda mufashirizwamo rero uyu munsi nanjye ndaje kugira ngo nyire byinshi tuganiraho byo muri uyu murimo w'Imana mu bikorwa bitandukanye mu kwamamaza ubutumwa nubwo insengero zafungwa ariko ijambo ry'Imana ryo rizambuka bikuta rigende rigere aho rigomba kugera ko rigomba kugeraho rero nawe ntuze gucikwa kugira ngo udacikanwa n'ibingibi byose rero sasa rero reka aposo tuvuge ngo karibu mu biganiro byacu n'ubundi wakoze nanone kutwakira muri Yongwe TV muri The Vibe mu ijoro ry'ubuhanuzi Yesu ashimwe cyane murakoze cyane dushimira inshuti zanyu mwese abadukunda abakunda Yesu inshuti z'umusaraba abumva ururimi mvuga abari mu Rwanda abari mu mahanga reka tubabwire ngo turacyafitiye Imana icyizere reka udufashe twinjire mu isengesho nk'umushumba wacu twinjizemo kugira ngo dusengere abatugikwana muri iki kiganiro cyacu cy'umunsi twakirane muri Yesu Nyagasani Imana iri mu ijuru wari mu ijuru turagushimira ko amagambo tugiye kuvuga aza kugira akamaro akagira icyo afasha abayungura bagakuramo kubaha Imana no kumenya ibyo bashaka kumenya ntibibe kumva gusa ahubwo bumve inyigisho tugiye kwigisha ibiganiro tugiye kuganira bagira icyo bakura mu mwuka wera tuyobore kuko turi kuvuga mu gihe hari ingajya hari interenganya hari abantu benshi cyane bazi kujonjora ibyo tuvuze turasabye kugira ngo duhe ubwenge mu izina rya Yesu Kristo amen kibaro ni kimana niteka ryose aposto Imana igumisha kudufasha mu kwinjira muri kino kiganiro cyacu n'isengesho
ijoro ry'ubuhanuzi ubundi ribumbatiye iki kugira ngo n'umuntu dukurikira aka kanya byumve mbere ko nza kwinjira mu byengere ko tubanze twumve amakuru ari mu ijoro ry'ubuhanuzi kubera ko ndi kubona ari ibintu bigenda bikura umunsi ku wundi kandi byiza cyane biryoshye kubyumva. Tugira gahunda kuri Yongwe TV, tugira iteraniro cyangwa se ikiganiro cyitwa ngo ijoro ry'ubuhanuzi gitangira saa 4 za nijoro hanyuma kigasoza saa 5 n'igice. Tuba turi live muri Yongwe TV ariko turi na live kuri The Vibe TV kuri channel yacu. Twakira abantu tukasoma, tuba dufite ijambo rya buri munsi Imana yaduhaye nk'abanyamasengesho basenga. Kabiri tuba dufite tukakira audience y'abantu batwumva tukabasengera. Impamvu twabyise ijoro ry'ubuhanuzi, nkwiriye kubyuka nzi icyo Imana izakora ejo, sinkwiriye kugenda nk'inka nafite amakuru. Isi yose ishora amafaranga menshi kugira ngo ubwami, niwumva ngo ubwami burakomeye babukomeye ku makuru. Abantu bashora amafaranga menshi bakangaja ibyiciro bitandukanye by'inzego z'umutekano kugira ngo bimenye amakuru. Udafite amakuru y'igihugu, igihugu barakikwambura. Udafite amakuru mu buryo bw'umwuka, Satana gufata miri. Tugomba kumenya amakuru y'ibiriho n'ibizaba. Niyo mpamvu rero hanyuma muri icyo kiganiro turigisha, tugacyaha, tugahana, tukabwiriza ubutumwa bwiza, ariko tukakira na audience abantu kuko twemera ko Imana yatanze impano z'uburyo bwose. Nubwo haba abahanuzi b'ibigoryi babi, hari abahanuzi b'Imana. Nubwo habaho abisha ubutumwa, hari abavuga butumwa. Nubwo habaho abasebeje Imana bakayigayisha, Bibiliya bangu hari ibihumbi 7 bitarapfukamira abayari. Kuba rero abantu bari gutuka Imana basuzugura n'ibintu by'Imana, natwe ntitwifatanya nabo ngo ducike intege. Kuba abantu barahaza ibintu by'Imana babikorera commentaire babitera sesemi, natwe ntidutera igicaniro umugongo ngo dusuzugura Imana. Twe tuzi ko Imana yaduhamagaye. Ntabwo twemera ko Imana yaduhamagaye kuko abantu batwemera bataranatwemera twe tugiyiziho. Ntabwo tuvuga Imana kuko turi mu mudendezo, turi no mu bibazo tugomba kuvuga Imana. Niyo mpamvu rero muri iryo joro dukomeza abantu tukabwira ngo ubutumwa burakomeje, ivuga butumwa rirakomeje, amasengesho arakomeje, impano zirakomeje, abanyamwuka barakomeje. Kuko yaravuze ngo abazi Imana yabo tuzakomera, nitumara gukomera tuzakora iby'ubutwari. Nta muntu rero waracitse intege muri ino minsi kuruta ibyo Yesu yahuye nabyo. Bamwise umutware w'abadayimoni, akomeza ivuga butumwa. Bamwita Bezeburi, akomeza ivuga butumwa. Akora ibiterane, akizabana Kapernaum, Samariya n'ahandi. Abafarisayo n'abasadukayo n'abigisha amategeko bakajya bago ni umwana wo kwa Yosefu n'uw'i Nazareti, iwabo nta cyiza cyahaturuka. Ntibanyite Yongwe ariko je ntabwo nkiyambaye igikote cy'ubuyongwe. Nibambone mu myumvire itandukanye, je narisobanukiwe. Nzi wondiwe, nzi n'icyo ndicyo mu bwami bw'Imana, nzi ko ndi umwe mu bavuga rikijyana kuko ndi umuministiri muri ministeri y'Imana. Undeberaho navukiye, undebera ubuzima nakuriyemo. Imana ntindeberaho navukiye, ahubwo indeberaho ndi. Ntabwo indebera mu mateka kuko ibyakera byanjye Imana yarabisibye. Ariko abantu ukora icyaha imyaka igashira 10 bakurebera mu cyaha, ukazarinda upfa bakurebera mu cyaha. Imana ikubabariye ntigiraho ibyandika, ibitwika byose ikabihambira ikabita mu nyanja yakumuriro n'amazuko. Abantu nuko babibona. Kuba rero abantu kuba rero insengero zifunze, urwange rurafunguye muri nge kuko birabago ntimuzi ko muri insengero z'Imana kuba abantu kuba ntafite aho kuba umuntu atagira habwiriza. Jewe mfite aho mbwiriza kandi imbere na mbere yuko ngutunga urutoki nanjye nditunga urwanjye mbanze ndebe yuko nta gatotse kari mu jisho rya mugenzi. N'umugoroba w'ububyutse rero, umugoroba w'imbaraga wo kumutiva abantu bagakorera Imana. Nta muntu wahamagawe n'Imana, nta muntu wahamagawe n'Imana wazimwa n'abantu. No, kugira ngo ubutumwa bugere muri Afrika byaturutse, bamwe baturutse Sweden na Norvège, abandi baturuka mu Bwongereza. Ubwongereza nibwo bwabwirije ibihugu byinshi muri Afrika. Byatewe n'iki? Itororo ryagize ibibazo bitandukanye.
bamwe bahunga abandi baragenda abandi bananirwa ivuga butumwa urwego ryari ririho mu Bwongereza bituma ubutumwa bugera ku isi hose. Iki ni igihe rero cy'abanyempano n'abanyembaraga. Icyo nzi neza ni kimwe, ni igihe cy'ito n'umugoroba rero wo kumutiva abantu, tukabwira abantu ko guhanura kubahwa, tukabwira abantu ko ivuga butumwa ryubahwa, ariko cyane cyane tukanibutsa abantu kuko abenshi bavangiwe, tukababwira umuhanuzi uruta abandi bahanuzi bose ni Bibiliya yera. Hari abashumba bavangiwe, hari abahanuzi bavangiwe, hari abanyamasengesho bavangiwe, hari ba reverandi, ba bishop, ba prophet bataye umurongo, ari nabo bakururira ibyago amatorero. Ariko hari umuhanuzi umuntu yirebera, Bibiliya yakubwira ngo ihane, Bibiliya ugiye gucuruza irakubwira ngo curuza gutyo uzaba umukire, ugiye gukorera umuntu irakubwira ngo bumugaragu gutya shobuja azakugabira, ugiye gutangira ivuga, ugiye kubaka urugo Bibiliya yakubwira ngo gandukira umugore nakugandukira, wacuruje irakubwira ngo tanga ibya Kayizari n'iby'Imana ubiye. Dufite umuhanuzi utavange utarimwe amarangamutima. Bibiliya bayubike cyangwa bagire gute irera. Turabwira abantu rero nubwo Bibiliya hari amakuru ngo hari imirongo y'abantu mu mutima bashaka gukuramo, hari amakuru ngo hari ubutumwa bukabya bashaka gusiba, ngo hari izindi za Bibiliya iyo nibashaka bazazitwika. Indimo irahagije kuko ibyo twamize ntabwo tuzabiruka. Hari ubutumwa rero abantu bari kubwiriza busenya ibyanditswe byera, ngo nta maturo, ngo amaturo si ibyanditswe byera, ngo icyacumi si ibyanditswe byera, ngo ibyo bintu byo n'ibindi bigiye bitandukanye bagenda babohora Bibiliya. Reka tubwire abantu Bibiliya batarayibohora, Bibiliya ntabwo bazayibohora kuko Bibiliya ntiboshye. Bibiliya ntabwo iboshye. Abantu bazibohora kubwira ryabo, abantu bazibohora kubwira ryabo, ariko Bibiliya irakiranuka irera. Turi mu bihe rero tubwira abantu ko bagomba gukomera. Turi mu bihe duhanganye n'abatinganye. Umwuka uje niba abantu baguye kuko bafunze insengero. Ejo ni haramutse haje itegeko rivuga ngo Aposo Yongwe sezeranya umugabo ku mugabo, sezeranya umukobwa ku mukobwa, nzirukanka nzahagarara mpamya Imana mbwira abantu yuko ibyo atari ibyanditswe byera. Ni igiro cyo gushaka imbaraga, ni amasaha yo kubwiriza ubutumwa, gasabira abantu imbaraga, nkanababwira ko batagomba gutinya ngo bagire ubwoba, ko bagomba gukomera ku Mana yabo. Kuma nkana motive ikindi abantu nkabira ngo niba urusengero rwafunzwe wikumva ko utazasubira mu rusengero, kuko ntabwo wakiriye urusengero, wakiriye Yesu. Aho hafi ya hari urusengero rufunguye, igire gusenga. Pastor ukubwira ngo ntuzongere gusenga uzamutegereze mwihorere, uzajye gusengera handi mu rundi rusengero, nta soni biteye. Nanjye nda apotre narasizwe amavuta, nanjye najya gusengera handi. Ni umugore wo kubwiriza ubutumwa bwiza kuko Imana yaduhaye mikoro iduha naho duhagarara tukabivuga, abantu nibumva ijambo ry'Imana. Nicyo twabwirana ku mugoroba w'ubuhanuzi. Abantu barihana, abantu barakomezwa, abantu bakira ijambo ry'Imana. Uramutse wumvise iki kiganiro ukakibona kuri The Vibe cyase ku mpanuro n'izindi channel zose, umva oherereza mugenzi wawe, niyo support umuha yumva ijambo ry'Imana. Aposo Imana igumugisha cyane, ngerego birasobanutse by'ijoro ry'ubuhanuzi. Ni buri munsi? Ni buri munsi kuva kwa mbere saa 4 za nijoro kugeza ku cyumweru. Yesu abahumugisha cyane. Hari ikintu uvuzeho gikomeye cyane kijyanye n'ubuhanuzi. Uyu munsi twamaze kubona ko mu buhanuzi bwinshi buhanurwa burimo murashidikanwaho, bumwe bwabaye icyaha, ubundi bwabaye ikibazo. Mwaraza agahanura undi akaza akavuga ati ibintu yavuze ntabwo ari byo, ni ibinyoma, n'amarangamutima ye yabimuvugishije gutyo. Ibi byo turaza kubivangura gute ibyo buhanuzi bw'uyu munsi? Nk'umuntu udukurikiye ushaka kugenzura cyangwa se we akavuga ati reka ntiriwe njya kubaza uriya cyangwa mbaze undi, ni gute nabasha kumenya ibyo buhanuzi bwatambutse niba bututse ku Mana cyangwa ari amarangamutima y'uwabuhanuye? Ibyo nabigishwa babibajije Yesu abasubiza amagambo abiri gusa. Wenda mbere yuko nyavuga nanjye mvuga abiri, sibyo? Uwahanuye ninde, yahanuye iki, yunguye iki abazabyumva. Uwahanuye ninde, yahanuye iki, byunguye iki abazabyumva. Mbere na mbere aho ngaho harabanza herekane ko umuntu ari umuhanuzi. Hanyuma Yesu yaravuze ngo mwemere ibihanurwa ariko mugundira ibyiza. Muzabamenyera ku mbuto zabo.
urajyari uri umusinzi uri umusambanyi utandukanye n'umugore wa mbere utandukanyije n'uwa kabiri uramira ubuyoga uranywa itabi upakiye ubwana bw'ubukobwa mu modoka uri igihehesi gifite bibiliya uravuga ku ndimi z'abadayimoni kubera ubusambanyi nurangiza ngo Imana iravuga Imana ntivugira mu kanwa k'ingegera n'amabandi n'amasarigoma n'abasinzi n'abasambanyi icyo uraca umurongo uvuye ngo uyu nguyu shingiye ku mbuto ziwe n'ibyo akora n'umupagani Imana ntiyamuvugiramo kuko bibiliya hakana ngo mwiriba rimwe ntihavamwe amazi aryoshye n'amazi arura ntabwo waba umwijima ejo ubu mucyo nibikunda Imana ikorera mu bakijijwe bera ubwami bwera nibwo Imana ikoreramo turi kugendana neza hanyuma icya kabiri icyahanuye niki nubusa tandukanye umuntu Imana yatumye n'umuntu ushaka amaronko y'icyo yirira hari umuntu ushaka amaronko y'icyo yirira hari n'umuntu Imana yatumye ariko uziko Imana yagiye idutuma ahantu hamwe n'abandi bagiye batubanziriza mu murimo Imana ikagutuma kubwiriza ahantu ubutumwa ikanakubwira ngo ntuzakarabe n'amazi yaho nibaguha n'ibyo kurya ntuzabyemere na tike ntuzayemere ukajyayo uziko Imana yajyaga ibwirana ngo ugende uhanura ibi kandi ntibakubone umuhanuzi aje guhanura hano ku gisozi duhari ashobora kuza saa 10 za nijoro akura igitati nimwumva uko Uwiteka Imana avuga Imana igaha imbaraga ijwi ryiwe utuye ku gisozi wese akaryumva akabyuka yirukanka use niba umuntu ahanura ahubwo akavuga ati ndagakoze ni mu ntekera ifiriti ni mu ntekera inyama birimo ikibazo ariko guhana inyama umuhanuzi no kumutekera si ikibazo tugendane neza uwahanuye ninde yahanuye iki ibibazo bihari nibi kubwira abantu ngo amaraso aramenetse ngo abantu bikoreye imbabura ngo abantu bikoreye iki ngo igiti kiraguye ngo inkuba irakubise ngo ishami riraguye n'ubu dore imvura igiye kugwa hari amashami ari bugwe inkuba n'ubundi zirirwa zikubita imiyaga n'ubundi yirirwa ikubita kuza kuri kamera ngo Imana yagutumye kuri representa wa deperi wangirikani kuri apotere Yongwe kuri bishop runaka ibyo n'ubujajwa ayo namabandi izo ni injajwa izo ni ingegera wumvise nta kimana yabatumye ntibavuganye nayo kuko Imana yantumye kwa representa najya kuri biro ye nkanamubwira ngo heza abo mwicaranye abo muri kumwe nguhe message Imana yambwiye yantumye nagiwe mu rugo nubwo yagira abasekiriti 10 yanyakira Imana yantumye kwa ministeri yantumye ku muyobozi mukuru yantumye ku mwami najibwami ariko ubutumwa bw'umwami ntabwo babutanga ku karubanda abagaragu barakwica bakagufunga kubera ko wasebeje umwami ubutumwa Imana iraguha ubutumwa bw'umukobwa hanyuma nurangiza ujye kuri kamera ngo Imana yambwiye kuri umusambanyi wishubukwe ushebeje umwana w'umukobwa Imana iragutuma kuri apotere Yongwe mfite abakobwa b'inkumi ngo Imana yakweretse Yongwe ngo ibi nibi uri kunyicira ubuzima bw'abana uri kunsebereza abana uri kumbuza bakwe n'abakazana Imana iragutuma ku itorero ngo uzane ubutumwa ku itorero warangiza ukajya kubutanga kuri kamera 10 muri Ararume ku muhanda n'ahandi uribanda urisarigoma uri gukora publicité kugira ngo abantu bo ku isi niba kureba bakubone bamenye kuri umuhanuzi Apostle nibyo koko uri kubona abantu b'imisi uremeranya n'abavuga ko Imana ikomeje gupfusha kandi igihagaritse Imana yo nta gihe itapfushije nta n'igihe abapfuba nta n'igihe nyine umwuka wera atavuze ati ndananiwe ndarambiye ndasohoye ndinjije ariko tukivuga ibyo by'abahanuzi umuhanuzi ninde umuntu wese Imana yahaye impano y'ubuhanuzi yamuhaye ubwenge none umuntu atagira ubwenge ntabwo ari umukozi w'Imana ntabwo ari umuhanuzi ahubwo reka nkubwire hari abantu babaye abahanuzi bahanuye feva y'Imana ibazaho feva y'Imana ibajeho bagira umugisha bagura imodoka zivuye mu kuri kw'Imana bubaka amazu avuye mu kuri kw'Imana hanyuma abantu bose bavuga ati nimuze twishakira akazi dufite ikibazo cy'abishakiye akazi babonye password ariko bakoresha nomero zitarizo
ushobora kubona password ugakoresha nomero zitarizo bavuga ngo twese tubaye abahanuzi. Ninde se utifuza guhura pasi ukeneye guhura n'umuhanuzi? Wahuye n'umuhanuzi se araguterura gukubita hasi izo confidence zikakuvamo kuva ati mpuye n'Imana. Iyo wahuye n'umuhanuzi arakubwira ati dore ukusa, arakumanuka akakurondora akagukubita hasi. Iyo wahuye n'umuntu usenga Imana wuzuye umwuka wera, iba abantu bivugishwa turururu. Umuhanuzi mwahuye, ahubwo musaba Imana muhure n'umuhanuzi, musaba Imana muhure n'umuhari. Nanjye nkeneye guhura n'umuhanuzi. Umuhanuzi yazindukiye iwawe mu rugo ari Imana imutumye, hataruje kunywa icyayi no kurya umukati mu gitondo. Umuhanuzi Imana imugutumyeho avuye mu basengesho yuzuye umwuka wera. urihana ukaruka ibyo wariye byose ukagaruka bati Imana mbabarira, utahubaye mushya urazuka wari upfuye. Umuhanuzi agutumye iwawe mu rugo akaguha ati dore umwana wamaze imyaka arwaye, Imana imukije mu buryo ubu n'ubu. Umuhanuzi aje iwawe mu rugo akaguha ati zikura hariya mu rupangu iwawe urebe ibintu ikibazo gituma imyaka umaze mu ntambara dore ibyo bazitse hariya akabikwereka. Umuhanuzi azi iwawe mu rugo akaguhatirira muri parafo yawe atarinjiyemo urebe ibintu wubakiye iyi nzu. Umuhanuzi uzi iwawe mu rugo akakubwira ati mada dore ibibazo ufite nibi nibi. Umuhanuzi uzi iwawe mu rugo akabwira akakubwira ati wowe dore imivumo yatewe n'ibyaha ibi nibi. Nta muntu udakeneye intsinzi ku muhanuzi, ariko nta nukeneye umupfunyikira amazi, nta ukeneye umubeshya, nta ukeneye uwaha amaturo y'ubusa, nta ukeneye umwesikoro, ariko umuhanuzi arakenewe. Ariko paso twabonye ko hari abaza bagataba n'ibyo bintu cyangwa bagakoresha no mu zindi tekinike bakabitaba bakazaza byaramaze gutabwa, maze ubundi barangiza bakazati dore ibyo ntabwo mbizi nyine. Abanyamitwe naho bataba, Imana irakariye abanyamitwe, leta irakariye abanyamitwe. Imana irakariye abanyamitwe, leta irakariye abanyamitwe. Ribu nayo ifite kontineri yuzuye amapingu yo kubazirika, hanyuma n'inzu z'amagororero zo kubagororera zo kubafungiramo zirahari. Ariko se kuba habaye abanyamitwe nanjye mbaye umunyamitwe, kuba abantu baguye nanjye naguye. Nta muryango utabura ikigoryi. Niyo ribu, no muri ribu hari abayitobera, na polisi igira abayitobera, ministeri yose igira abayitobera, na church igira abayitobera. Ariko niba umuntu yatobye ari umwe bose ntabwo ari abatobyi. Nditandukanya n'abatobyi mbe mu ruhande, kuko niba bago ntukabe mu nzira y'abaneguranye, ntukabe mu nzira y'ababi, ube mu nzira y'abeza. Inzira nebyiri, hari inzira y'igihogere. Yo inzira y'igihogere umuntu arasambana hanure, ariba avuga Imana, arasinda avuga Imana, arahemukira avuga Imana, afite Imana yo kumunwa, ntafite Imana yo mu mutima. Ariko Yesu avuga ku nzira, yavuze ngo ni inzira ifunganye, abandi imitima ntibazayibamo. Abo bambuzi, abo bajura, abo biba izo ngegera, ayo mabandi, abo bagome, abo basambanyi, abo basinzi, abo bataye umusaraba, abo bahemukiye Imana, abo bakora, abo batugambanira turi mu murimo, abo badusebya, abo bafite inzira zijya kwa Satani bazaboneka. Ariko twebwe dufite inzira z'igisiyoni. Ntabwo ro kuba habonetse umutobyi. Hari umugani umunyarwanda yaciye ngo inguru bicitse izuru ntibuze izindi kwimba. Niba abantu babaye abapagani genda mu mukristo, niba abantu babitse Bibiliya iyanjye ndayegura, niba abantu bananiwe kuvuga Imana genda vuga Imana. Hegara abantu babonye muri ibi bintu tubivuga nshuti yanjye, cyaho nagakuye ndahazi. Iwacu ntibabwiriza ntibahanura, ntihaba umwuka, ntihaba roho mutagatifu. Iwacu habaga ibindi. Nzaho Imana yankuye rero, niyo mpamvu nunkubita ndabwiriza, numfunga nimvamo ndabwiriza, ningera muri gereza ndabwiriza, ninjya mu ndege ndabwiriza, ninkena ndabwiriza. Ubu nta cyago wanteza cyatuma ntabwiriza, kereka wanciye ururimi. Kandi ururimi warucana n'umunwa, kuko sinjya ndyama nasamye. Ndyama mfunze umunwa kugira ngo ndinde ururimi rwanjye, kuko ari rwo rusohora iby'Imana bindi. Ngo se wambuza kubwiriza gute? Nabwirije ndara mu bikarito, nabwirije ndara mu bikarito, mbwiriza ndara mu rubingo kwa Nyiranuma, mbwiriza ndara mu gihuru kwirebera, mbwiriza ndi mu muhanda, mbwiriza ntunzwe n'amandazi yo kwa Bibi n'igikoma, mbwiriza ndi umuboyi, mbwiriza ncuruza amagi n'urusenda, mbwiriza banyita karanga, mbwiriza ncuruza ikariso mu muhanda mu mujyi wa Kigali, mbwiriza wumvise
nyobora icyumba mba muri shamburete, Imana iranzamura mpinduka umuvuga butumwa mu gakino, nkora ibiterane mu masitade, mba mwarimu mu gakinjiro, nshinga itorero ryitwa Horeb, mba pasiteri, mba revera pasiteri, ndazamuka nimikwa n'abashumba mu mujyi wa Kigali, nabwirije mu bihugu bitandukanye, nabwirije muri gereza, nabwirije muri gereza z'abagore, nabwirije muri gereza z'abagabo, nabwirije mu makasho ya polisi, nabwirije mu bigo bya bamayibobo. Ubwo se uraza kunzimya jewe? Jeze ndi umuvuga butumwa w'ibirayi, ntabwo ndi umuvuga butumwa w'ibirayi. Nihaze kugira umupastor umenyera, n'ababa Kristo bahagurutse, nihaze kugira umuntu umenyera. Ntumenyere kuko wampaye amaturo no mu gihe utayampaye narabwirije. Ntumenyere kuko wampaye ikote nambaye na uniform ya leta ndabwiriza. Ntumenyere kuko wankomeye mu mashi nunantuka nzabwiriza. Ntumenyere kuko ndi kubwiriza mu Rwanda wanze ko mbwiriza hano nzajya n'ahandi mbwiriza. Kuko umunyarwanda yubahwe ahageze hose mu gihugu. Abo rero niwo bantu dukeneye. Ntabwo Imana dupfana amafaranga, ntabwo Imana dupfana inzu, ntabwo Imana dupfana imodoka. Nabwirije ntwaye Vigo, nabwirije ntwaye imodoka nziza, nabwirije ntwaye Vewiti, nabwirije ntwaye ivatiri, nabwirije ngenda n'amaguru, nabwirije muri kwasteri, nabwirije muri rifuti, nabwirije nambaye ishati imwe, nabwirije ugusuraza kumbwiye. Aho niho Paulo yavuze ngo amaze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro. Ibintu tuvuga nubona ntangiye saa 4 za nijoro nkageza saa 5 mbwiriza ubutumwa bwiza, sinabuze ibyo mvuga. Abandi bariye banyoye, icyo gihe ndaza kugera mu rugo bigo byahose, sindi burye nijoro, icyo gihe abana barasinzira, ndabasenge, mfite ishyaka ry'umurimo w'Imana. Ntabwo mfite ishyaka ry'ibintu. Nta nubwo rerege unkanga ngo ndeke kubwiriza, nta nubwo ntukago ndeke kubwiriza, nta na komanteri wakwandika ngo ndakare. Nzi icyo nkora. Abantu bazi icyo bakora rero, Imana igiye kuba amafaranga bubaka insengero zidasuzuguza umujyi wa Kigali, zidasuzuguza igihugu. Abantu bazi icyo bazi gukora, Imana idukijije abatobyi. Ega koko abanyamasengesho badutoberaga, hari abavuga butumwa badutoberaga, hari abahanuzi badutoberaga, hari abantu batobaga. Urashinga itorero mu kanya, umwana uzamuye akaricamo kabiri, akarishingiwe mu rugo. Urahora usenya umuntu wiba, urabyara umuntu ukamurera ukamwimika, ejo akabwira abantu ngo ntiwigeze umwimika, kandi nta rutugu rukura rurenga ijoro. Niba akavuyo kacitse rero abantu barabumwe. Muri Mateyo bangwa abagore 5 bazasanga umugabo umwe, bamubwira ati dufite ibyo kurya dutunga. Abashumba 5 nibasanga umushumba afite urusengero, abayobore za titere za bishop za revera za reverandi za kardinali nibakubite hasi, bavuge bati turaje turaba Kristo. Je uzumve, uzanyite mwarimu nzakubwira Imana igumuge, uzanyite papa Sandra nzakubwira Imana igumuge, uzamwite mwarimu, uzanyite pastor, uzanyite revera, uzanyite papa muge, uzanyite papa Sandra, ibyo uzanyita byose igihenze ndi Kristo. Nicyo kiruta byose. Nicyo kiruta byose Imana impamagari. Hari abantu rero, hari wabwira, hari wakwita pastor ari bishop umva mukabipfa. Hari utashiraho prophet mukabica. No, ubuhanuzi sizina nitwa. Ahubwo ubuhanuzi ni message yamaye. Ntabwo nkomera kubwizina, nkomera kubw'ikindi. Ikindi mo kirakomeye rero. Gica mu mazi ntigisha, gica mu muyaga ntigisha, ntabwo ari icanye. Niyo naretse kukivuga nkivuga ku ngufu. Use urumva genza gutsindwa gute? Hari ibihe nk'ibi turimo turi kubona abahanuzi nibo bari kugaruka cyane, bamwe bagiye banabikurikiranwaho n'inzego zibishinzwe gukora ibyaha binyuze mu cyo twita ubuhanuzi. Aposo, nk'umwe mu bantu binaribonye bagiye bakora umurimo w'Imana ahantu hatandukanye mu bitandukanye, ndashaka ngo uduhe umucyo ku bintu abantu bitwa abahanuzi bitwa ko ari abahanuzi bakora bazi ko bashishikaye kandi nyamara bari mu buyobe buteye ubwoba. Ariko mbwira umuhanuzi wahanuye ibintu Libu iramufunga birasohora, yabihanuye Libu ntiyajya kumukura imageragere. Nta uhari. Abo bagiye bafungwa umva, hari ibyo bita vugizera, n'abantu babesha ngo Imana yapfuse itabatumye, Libu nawe ikabura ibimenyetso. Uramutse uhagaze ukavuga uti jewe Imana irambwiye ngo wumvise hagiye kugwa imvura, wenda n'urugero ntanze ntibazabimbaza, sibyo? Ntihagiye kugwa imvura iminsi 7 itarahita, n'urugero ntanze imvura hagiye kugwa imvura iminsi 7 itarahita,
ya indi ya nyayo kandi iteganyagihe riri kwerekana ko nta n'imvura ihari. we iteganyagihe ryerekana ko nta mvura ihari. Ukibivuga mu gitondo imvura mu gitondo itaragwa ribi ikagufata ikakujyana imageragere cyangwa muri sitasiyo ya polisi. Ukihagera imvura ikagwa umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu wa karindwi baza kukubwira ati tayire, bakubaza ati nta n'ibindi wabonye. Bakubaza bati nta n'ibindi wabonye. Ibyo mujye mubimenya. Umuntu niba yaraje akavuga ati abantu barahunze akagumura Abanyarwanda bakamujyana imageragere bakanategereza ibyo yahanuye ko byazaza bakamubura, n'uwamukoreye dosiye aravuga turiya nta buhanuzi bwe. Banamukoreye dosiye aricaka baturiya nta muhanuzi we, nta buhanuzi bwe. Ariko tugaruka kuri iki kintu cyabaye, hari umubyeyi nabonye wavuze ikintu gikomeye cy'abapasiteri bo muri ADPR bagiye gupfa. Umusubizo bamwe bagiye gupfa bahagaze, abandi bagiye kuva no mu mubiri, ngo kubera ko batigeze bafata umwanya ngo bite ku kibazo cy'umukristo umuvuga butumwa wabo, ngo kuko batigeze ngo bakurikirana ubuzima bw'umukristo wabo urwaye kandi n'umuvuga butumwa wabo igihe kirekire, ngo bagiye gupfa, ngo bagiye gupfa kandi bagiye gupfa barapfuye. Yabahaye n'amezi abapasiteri muri ADPR ni ngo kuko batakurikiranye umuntu urwaye. Icyo kintu cyumva gute ku ruhande rwawe? Kibona gute n'ubuhanuzi n'amarangamutima? Ubwo sicyo nakivuga hi. Tubwire mushumba. We yaje kuri YouTube atabantu pasiteri wo muri ADPR bagiye kugira gute? Barakongotse. Barapfuye. Nabonye abantu batabivuzeho rimwe bati n'amarangamutima, abandi ati iyo umuntu arwaye muri ADPR hanyuma niba musure Imana yica abapasiteri bo muri ADPR. Ariko sha Imana mwayihinduye ikira. Imana igendana ubuhiri, igendana imbunda, igendana indembo, igendana ubugome, ifite ubutera hamwe, ifite ubugome, ifite ubugizi bwa nabi, iragira gute burura kwibyo mwabyihoriye. None se ibyo nta nubwo mwakagombye kubimbaza. Namwe murumva ko Imana itavuga. Imana ntiyakora ibyo. None si yaza akamutabariza ahubwo ati nyabuna hari umuntu urwaye urembye ni mu mutabari. Yaza iyo mba ndiwe nari kuza ati hari umuntu w'umukozi w'Imana w'umuvuga butumwa muri ADPR urwaye nyabuna ni mu mutabari. Naho gukubita kwake gw'Imana irica represent irica abapasiteri irica baki. Nawe ubwiwe narebe ko ari muzima. Uwararwaye nawe afite ikibazo. Ntaramenya Imana ko ari Imana y'imbabazi. Ntaramenya Imana ko ari Imana y'amahoro. Ntaramenya Imana kwidahutiraho kwidahaniraho. Kandi hariho n'igihe umuntu arwara ntibamusure kugira ngo yigire muri ubwo burwayi, cyangwa nawe ntiyigeze asura abandi. Ubwo si urwaye wanasanga ntawe nawe yigeze asura. Ni tekeri yiwe rero ni igikombe cy'ibidandabira nta kinywereho. Igihe nikigera Imana izamukura kuri icyo gikombe. Uriya naza atabariza abantu ahubwo nanjye azangereho mugereho, wumvise? Ariko ye kuzaba ngo Imana yanumye ngo igiye kwica abapasitoro ntibasuye abantu. Ubwo se nk'uwo bamufata bakamubaza bati Imana yabikubwiriye hehe? Wasanga ati nimumbabarire we, ati nimumbabarire we. Reka mbabwire mwa, hari korari rero nabonye y'abadamu, imageragere y'abadamu wo muri ADPR. Uwo nguwo nakomeza ibyo azajya kuririmba muri korari y'abadamu nabonye imageragere. Hirahari kandi mujye mwibuka ko ADPR umva niyo nabonye ifite abakristo benshi n'abadivaniste muri gereza imageragere. ADPR niyo ya mbere ifite abakristo benshi, iya kabiri n'abadivaniste kuriya mubona bacecetse, wumvise? Bafite abakristo benshi cyane abadive ye baba we uzitano ry'abadive imageragere. Ni katadarare ni benshi cyane. Abandi ugera mukababura ariko ADPR harimo n'abacumba umva ni benshi. Abahanuzi n'abavuga ibyari umwuka byuzuye gereza. Ibyari umwuka byuzuye gereza n'abadive ni benshi cyane. Abo bantu rero bakora ibintu nk'ibyo hari korari bazajya kuririmbamo. Amarepetisiyo barepeta saa 12 za mu gitondo, bashobora no kurepeta gatatu ku munsi bazava bazi kuririmba kuko nta kazi kahaba n'ugusenga no kuririmba no kurya ibigori no kunywa igikoma. Abarwa ngo Imana yambwiye ngo Imana igiye kwica abapasitoro, ngo Imana iyo Mana yica abapasitoro kwitarica abanyabyaha bari muri iki gihugu, kwitarica abagizi ba nabi, kwitarica abagambanira abandi, irahera kuba pasiteri. Kwitarica kubanza b'igihugu. Nimukajye mumbaza abahanuzi munzanamwe ibintu by'abahanuzi nk'ibyo mutazangarura mu muhanda.
mutazangarura mu muhanda mu bintu nk'ibyo kaza gukubita ibirongera umujinya nkumva nanatangira ejo mu gitondo ngo Imana yantumye kuba pasiteri ngo Imana yantumye kuba yoze ibyo si yajya kubibwiriza ati hari umuntu ushonje nyakwa representa mugaburire ataje gutwika kuri social media kandi ubwo bivugaga yuzura umwuka iravuga no mu ndimi izo ni iz'abadayimoni ntabwo ari iz'ijuru. Aposo ugiye gucyaha no gutanga umuburo ku bantu abakeneye ko kumira nirakeneye ko baba sinana bacyaha ribi zabacyaha n'amategeko azabacyaha hari indwara zikiza wabo nabonye indwara zikiza indwara y'amagambo irikiza iyo ugeze muri gereza indwara y'ubusambo yo gukora koriri umuntu arya umugati yamara kurya akawurambika hejuru umutwe wawe ukaguhumurira utakora kuko ntuzaho yakuye umugati indwara y'ubusambanyi n'ubuhehesi irikiza kuko iyo umaze amezi 6 ubona abagabo gusa utarabona umugore wumvise kaba kabaye wibagirwa kuri umugabo niyo ndwara rero kubaga Uwiteka aravuze irikiza uzajya kubeshya uzajya kuvangirwa ku muntu uri kuri veniseke yiwe cyangwa Burundi yegwa Imana iravuze ita bisaba muri gereza hahanura wumvisijwe utumvisijwe wahanura umuntu akagukubita igiti kabati ceceka wa muginga Imana ibaho hati Imana yabaho nkaba nkatiye Burundi Imana yabaho nkaba maze imyaka 17 ndi muri gereza bisaba kuba wumvisijwe muri gereza ntabwo berekwa ahubwo barareba hahanura ureba ni hanura uwerekwa numva abantu baravuye muri gereza bakaza babago narabahanuri je ntabwo nerekwa ndabona izo ndwara rero zo kuza gwa Imana yantumye zizikiza ni mutagabanya umuvuduko abo zo batumye badufungira insengero abo zo batumye abakristo bari kugwa bari mu ngo birirwa kuri social media gwa Imana yabatumye ko maze imyaka 5 wigeze ubona mpagara muri gereza mpagara kuri social media gwa Imana yantumye mbwiriza ubutumwa bwiza nkazana content nkaganira nta n'umuntu nigeze mwira gwa Imana yantumye ngaho reba ikiganiro cyanditseho mu biganiro byose kuri channel ngo ubuhanuzi Yongwe ahanuye kuri social media bandusha guhanura se ko bose hafi ya bose batangiye guhanura babonye manura baza mu cyumba batakora no kwikote ariko baragaye wari $1 ry'ubuhanuza hora hanuye birangira rero ku $1 ku nyama n'ifiriti urengejeho igikomo bagoye na uniform y'ubuntu abantu bagabanye umwana abantu bagabanye ahubwo tubwira ibyo kandi mwabanyamakuru namwe ndabiyamye wumvise namwe ndabiyamye n'ukuri namwe mufite ikibazo gikomeye namwe mwagize uruhare mu kudusenyera amatora fata nibi bya mikoro byawe namwe mwagize uruhare mu kudusenyera amatorero ubundi abantu nk'abo muhaza mikoro izo za mikoro zanyu nzazisengere mashini zanyu nzazisengere izo kamera zanyu nzazisengere umuntu nk'uwo uvuga ubusa umuha kamera gute ese ya deperiyo pasura umukristo muri adeperi haga wowe yicana bayita ngo iki Imana irahari TV ro muri adeperi bariya bose ubona basamu gakire babagore babahungu bane mwese muri abadeperi abo bantu muha macanu yanyu bakavugiraho bavuga ngo abapastor banyu bagiye gupfa abo bantu muha macanu bakagumura igihugu bakavuga amagambo ateye isoni reka mbabwire ahubwo izayi natumira amacanu yose wumvise natumira amacanu yose atumira abahanuzi bose hanyuma atumira umuvugizi wa RIB babajyane mu mwiherero kuko nimwe mugiye gutuma abana ba pastor bava mu mashuri nimwe mutumye ba pastor bakwiriye imishwaro nimwe mugushije abantu niba umuntu aje bango ba pastor bagiye gupfa mumuda ariko se ndanabarenganya ati mwindebe reka mbagarukire mucuruza umunwa nyine mwarawukoze mucuruza umunwa mwarawukoze hanyuma uje avuga ubusamura mwakira ariko ari igihe ubusamu byari $1 reka mbabwize ukuri igihe kirageze pastor nahamagare injajwa ziwe ziri kuri social media ruperezanta hamagare amabandi n'ingegera ari muri social media pastor ahamagare barukomanya imbari n'abandi bihinduye ba debande bari muri social media ababwira ati muri gusenya kuko nibatabyikorera bibizaza kubyikora umuvugizi murangira yarabyivugiye bahereye kuri jewe uroko narabushoje ku itariki ya mbere ndaba mbushoje kandi nta bundi buzabonekamo kuko ndi sumati imbwa ndayigorowe ihene nyiti ihene intama nyiti intama no
uri kunyumva neza turi kujyana nibo bari guteza ibibazo n'abateje umuraba nibo bateje umuraba mu nyanja kontete yose ije barayora indi ije barayora si n'iby'ubuhanuzi gusa umuntu arakubita ikiganiro akaza agakubita ikiganiro hariya ari umugore ngo yasanze umugabo ari kurongora nyina hari icyo nabonye ejo umugore ari kuvuga ngo yasanze umugabo we ngo ari kurongora nyina icyo kiroroheje wamfura iyo ni inkuru irorohe umuntu akaza bururu umukobwa agatera akaguru hariya akerekana ikarisogo niho bareba ayo makariso yanyu ayo maguru yanyu yambaye ku busa ubwo bushegu bwanyu ubwo ni ubujajwa bakuru ubujajwa muri social media umuntu mubwire cyane uzifite content nziza kandi zirebwa wanareba rwose ukumva ugize icyo wunguka ibi byose niba kubita abahanuzi si baba ese ubundi bo iyo ribu yo kukihera ku bahanuzi kugihera ku by'abapasiteri biriya by'amafilimi biriya by'abagore biriya bisa nka porono biriya biteye isoni biriya by'amagambo apfuye biriya bisa nko kwigisha ubusambanyi byo iyo kubisa imbwa ukubita zose iyo wirukanye ingegera ufata zose ntabwo uzanamo imiyaga yo koroheramo ibintu bimwe imiyaga niba bahagurutse batabo ba pastor abo bavuga butumwa nibatake n'abandi niba bavanga ibintu bitujuje ubuziranenge nibingiye no mu bindi bitujuje ubuziranenge boye guhera kuri Yongwe wenyine kuko bayongwe ni beshi hari ikintu aposo ngira ngo tunakivugeho abantu babyumve neza cyane urabona ko izi YouTube zacu ziri kugenda aho kugira ngo zubake ubumwe bw'abazirimo ziri kugenda zirushaho kubutandukanya umwe aragenda ngo uriya ngo niwe ngo byagenze gutya ni ibintu byinshi cyane ngira ngo hari ingero za bamwe wagiye ubona nka Yago wanavuze ati ndagiye kubera izi mpamvu izi nizi n'abandi batandukanye izi nzangano nibi byose aba bana nabawe ntabwo Kristo yaje gushaka izo yafashe ahubwo yaje gushaka izazimiye n'abaranabo nabacu naba Kristo gira inama aba bana kugira ngo dukore umurimo w'Imana unoze weba ahubwo menye iki abantu barangana hafi bari kwicana niba abantu kwicana ari abahanuzi kukibangana ndakubajije niba abantu ari abahanuzi nuko bakorera umwami abambi batandukanye bose bakorera Bibiliya nimwe umwami numwe umuhamagaro numwe n'umwuka numwe niba abantu ari abahanuzi kukibangana barakorera abambi babiri batandukanye bakorera umwami kirazena niba abantu ari abanyamakuru bose barize itangazamakuru bari muri showbiz kukibarogana kukibangana kukibahigana kukibasebanya niba umuntu hari ibintu bidakina hari amagambo utakinisha mu gihugu ukinishije umuntu umushyiraho ingenga bitekerezo ya jenoside ubumwe bw'Abanyarwanda n'ikibazo urashaka kumwicisha ukinishije umuntu ukinywe wita umuntu umugambanyi w'igihugu iyo cyese ntawe utayizi urashaka kumwicisha umwita haduye ukinishije umuntu umwibutsi bikomere yakomeretse uri umugome uri kumuhemukira ukinishije umuntu ari imfubyi yarabuze abe uri kumusonga uri kumutera umusimari mu mutwe ukinishije umuntu uri gukinisha umuntu ibintu uzi ko birimo dosiye ifunga imyaka 25 uri umugome uri kugenda ukora utuntu tw'utuganiro ujombamwe umuntu kandi woherereza ribu kandi ribu iri muri social media kuturusha kuko igenzura byose n'umubyeyi yaravuze ngo izo social media ndazikurikira siko perezida yavuze izo social media ndazikurikira niba ubwiye bako azikurikira ubishinzwe muri ribu ashinzwe iki urakora amagambo ugakora ikiganiro ariko ugakora ibiganiro wereka ngo nimurebe uriya agambanira igihugu nimurebe uriya n'umugizi wa nabi nimurebe uriya korana n'abanzi b'igihugu ubwo se uraza kumbwira yuko ibyo bitarimo ubugome none se Yuda yagambaniye Yesu gute yamutunze urutoke yabe atuwo ntungu urutoke yabe ngo ntungu urutoke hari abantu bari kugambanira abandi muri social media bakunda urutoke urabona ikiganiro cy'umuntu wakumva ko yavuze ugasunika ati nimurebe atuyakorana n'ababandi
ahubwo ribu nuko ari umubyeyi bapima bakareba bagasanga ni inzangano. Ribu mbabwire mujye muwisuzuma, abantu barangana bari gushaka kwicisha abandi. Hari igihe navuze the vibe irazamuka, murabizi the vibe irazamuka hinda umugizi nanahembwe neza muri uko kwezi. Yaratumbagiye mpembwa neza muri uzi intambara nagize. Si abantu banzamukanye se barangambanira bakorana utunama, byarangiye bigenze gute? Batangira kuzana audio yanjye, batangira kuzana impapuro audio yanjye ngo abampaye amaturo nibiki ngo urira imisozi. Sha inzangano inzangano zacu ndazizi, inzangano zanyu ndazizi, ubugome bw'abantu ndabuzi. Umva reka nkubwize ukuri, ntabwo ari byo. Abanyamakuru se babapfike, niba bahuje umwuka w'itangazamakuru barapfike, niba abandi bahuje umwuka wivuga butumwa barapfike. Insengero bazifunze kubera abapasitoro, niko navuze, kubera impapuro nyinshi, ibirego biri mu karere, ibirego biri muri Ararize, ibibazo biri mu bakristo baje kubaka society babirwaniramo. Leta irinze kubata amaturo natwe tuzajyaho kubera iki? Bara tugabane, niwanga tubimene, niwanga tubimene. Nyimika nanjye ngenga nutanyimika nawe ndakwirukana, nanjye ndasakuza, turabigabana si ibyawe nanjye ngomba kujya. Izo niyo mpamvu rero leta ntabwo leta izi Bibiliya nayisoma, ariko ntabwo ibwiriza ubutumwa, ibwiriza amategeko. Ibwiriza amategeko. Nimwanga kwikiranura Bibiliya ni kwivuga ngo mwikiranure nubarega mukiriwe. Nimwanga nzabacira umusirikare, abacira ubanza bafunga bakubite. Reka bakubitwe rero inzara ibajye, bamwe inzara iri kubajya, abandi reka abana bave mu ishuri, abandi reka inkweto zisaze. Sha uwari yakintama gahagarara imbere y'intama, nubwo yagira iduka zumva igisuzuguriro ubazambaza. Reka mpagarare kuri the vibe yanjye rero, reka mpagarare kuri the vibe yanjye. Bazashinga canu, barambwiye ngo nirirwa ku macanu, bazashinga canu zigera bitaboroheye, bazaboneho babwiriza bitaboroheye. Reka mbabwire, muri social media harimo inzangano, muri social media harimo ubugambanyi, muri social media harimo amarozi, muri social media harimo ishyari. Ibyo rero ntibikwiriye mu bana b'Imana. Iyo mbonye umujeni nkawe wiguriye inkweto nk'izo wambara, none ufite agakontace k'imodoka, ndavuga nti wow, Imana ishimwe kabisa. Iyo mbonye abasore nkabo muri kuri kamera, batumgiye kuri kamera, ubu ninza kubona ikiganiro cyanyu cyatumaje nkabanga ikinibura cyatanze amadolari 70, ndabandi ninatanze support ku buzima bw'aba bantu, ubuzima bw'aba basheni. Ariko hari umuntu uzabona canu yawe uzi ko hari YouTube yaje kumubwira ati insengera, ati mfite ubuhamya bufatika yuko abantu bagiye kurogesha canu yanjye. Baraziroga se ko baziroga, kandi koko naramusengeye mbona canu irazamutse, umwana ari kurira. Canu yararebwa gati canu yanjye bagiye kuyiroga, mbanza kubihindura burage, nanga kumusengera atahababaye, aragaruka nipfukama ngo usengere. Canu ndayisengera, canu ihitirebwa. Niba umuntu ajya gushaka umupfumu ngo nimutongere canu yiwe, ngo iki barayifashe, uwo muntu urugero rufatika aposo bafashe telefone bashyiramo nyine, afata nka smartphone gutya bisanzwe, ashyiramo iyo cano, bayikora bwa bufindo bajya kuyitaba ahantu, uko bayitabye nako na cano bayimanuye. Wabyumvise babi, umuntu akaza kugira ubwo ni bwa bugome bwa muri twagiye tubona. Ni nabwo rero leta yahereyeho ifunga bwa butayo. Umuntu akajya hejuru kuko yabonye ayisaka twaye imodoka kanziza, agatogoza ibiye ngo aramutogoje n'imodoka agenda bamugejeje mu kabande. Undi buya kari kubita mu mazi, undi akagyikorera, undi akazamuka akavuga ati ndamwiruka. Nshuti yanjye, isengesho ry'ubugome Imana ntiyumva. Reka abantu bazamuke, zamuka cano yawe nizamuke, nyihaye umugisha. Business yawe nyihaye umugisha mu izina rya Yesu, nizamuke. Iterambere ry'umujeni nirizamuke, cano yawe nigera kuri miliyoni, uzangaje abasore 5 bahakazi. Yongwe TV nizamuke, The Vibe nizamuke, business yawe nizamuke. Kuki abantu bagira ishyari? Iyo umuntu aguze imodoka mu mudugudu, utwara abagore bagiye kubyara, iyo habaye ubukura parika batu ubukwe bwari buri mu imodoka nyinshi. Kuki abantu bagira ishyari? Iryo shyari ni
ngo umuntu aradukorana cyane afite hiti ukora indirimbo abahanzi bakakwanga bagenzi bawe wabajyanye hiti bakakwanga bakakuvuga bakaguserereza ukora filimi yakundwa abantu bakakurwanya wifotoza ifoto washyira kuri stati yawe yahitinga induri kavuga ngo kari ifotoza iki nagapagani bakakwitirira abagore utarongoye bakakwitirira abakobwa abantu utabyaye bakagusebya uwo mwuka wo guhangana nukwiriye cyane cyane mu bantu b'Imana uwo mwuka wo guhangana nukwiriye mu gihugu mu mujyi mutoya turimo uwo mwuka wo guhangana kora buri muntu wese agira umugisha we umuroge umutongere ugikuzimu umurwanye niba Imana yaravuze umugisha bazakurwanya uzamuke bazabiroga ibyawe uzamuke bazacukura ibyo uzamuke icyavuzwe n'Imana lo pasanko eniho litarakitanso ene eribi harakita sanse eniho icy'Imana yavuze irakirindika gisohoza umva tubaye atari uko abantu bashaka ko tubaho tugezaho tugeze atari uko satani yabisha twarwanye n'abazimu bo mu miryango twarwanye na karande twarwanye n'amarozi twarwanye n'abashaka kutwica abashaka kudufungisha abadutera ubwoba ngo duhunge igihugu reka mubwize ukuri Imana yabaye Imana yacu iyo twabonye amaso yacu akayireba amaboko yacu akayikoraho ntabwo izadusiga ntabwo izaduhana no nubu tugiye kubajyana Noheli tubajyane bonane nubu tugiye kwinjira mu mwaka wa 2025 imyaka baduhaye bavuze ko tuzapfa tudashatse dufite abahungu n'abakobwa bavuze ko tuzapfa umva tutabonye ibyiza twagiye ku migabane y'isi itandukanye bavuze yuko tuzacanyuka dore uruhara rwatangiye kuza tugiye kubona bakwe n'abakazana bavuze ko tutazakorera Imana dufite abana twabwirije ubutumwa bwiza mu Rwanda no mu mahanga twashinze amatora mu bihugu bitandukanye reka nkubwize ukuri yakaremye n'iyikamena hagarara mu mwanya wawe Imana igushakamo witinya abantu winahangana n'abantu barakuroga ukaburya bukagukiza inzoka bategura umwobo ntuwugwemo baragufungisha ukahasanga Imana iyi Imana yavuganye n'umuntu irindi ijambo ryayo ikariragira ikarikurikira abahanura kuzacanyuka niwacenyuka abacukuye ibyobo ntitwabiguyemo abatugambaniye bwafashe ubusa abohereje inkuba zarabahindukiriye turakikomeje ku Mana tuyifitiye ikize ni ya mbere mu gukiza ni ya mbere mu gutabara ni ya mbere mu kubohora umwami wacu yadukoreye umubare rotasansi inihori muri Mate n'uwa mbere afata amasamaki 5 n'imigati 3 akabimanyagura akagaburira abantu 6,000 ibice bisigaye bikuzura intonga 12 muri medicine n'uwa mbere afata amacandwe akayavanga n'ibyondo abantu bareba akagira ngo agiye gushinyagurira ruhuma wahumye agahumura amaso ikoranabuhanga agira uburyo agaburira inyoni n'ibisiga agira uburyo agaburira ibiboneka n'ibitaboneka afite inyenyeri mu kirere bafite ukwezi byose bihora bigenda bikora movement nta kiragongana n'ikindi isi Imana yarafunguye nta kizakugonga agisida zarahabaye abarozi bari bahari abagome bari bahari Imana yateguye ko tuzabaho umva satani n'abatayimoni umva wa mugome wa mugambanyi umva wa mugizi wa nabi arapisa sanso eniho rata kanso enebia trere haimini inihori hori sakanso enebri Imana yavuze kubaho ntiyavuze gupfa yavuze kurama ntiyavuze gucenyuka yavuze ko tuzazamuka ntiyavuze ko tuzamanuka iyo yaguhaye imodoka ntigusubiza ku igare iyo yaguhaye abana itegura ibyo basarya iyo batangira so ye baba we sana mandara gida ya sanzu niyigira inzigo nk'izo mugira nigira ubugambanyi nk'ubwanyu nigira amoko nigira inzangano nigira munjangire nigira umururumba ye baba we irihagije mu bwami bwanyu ishingira ku bugome bwanyu ishingiye ku byo mukora ishingiye ku myumvire y'abantu ishingiye ku ishari n'amoko n'inzangano no yararayisha abantu ikabamara ifite amatwi irumva di izaho mukorera utunama twa nijoro izaho mudukorera muri saro izi byo mukora byose irabikontorora ikabimenya nimuyireke rero yikorera imibare na yacu ishimwe cyane iyo niyo Mana nawe urambwira iyo Mana iyo niyo Mana nzakorera iyo Mana iyo niyo Mana nzakorera iyo Mana iyo niyo Mana nzakorera
iyo mana iyo mana nzakorera iyo mana nzakorera haleluya iyo mana nzakorera erega dusenga imana ivuga erega dusenga imana ivuga erega twebwe dusenga imana ivuga hari icyo imana yavuganye natwe hari icyo imana yatuvuzeho hari icyo imana yavuze ku itorero hari icyo imana yavuze ku bashumba hari icyo imana yavuze mu gihugu reka amabwiye ngo ni byiza yavuze ntabwo ari ibi bakura iterabwoba rero ku gihugu no ku itorero no ku banyarwanda no ku bantu b'imana imana ihe umugisha Apotre Yongwe ku muntu ushaka gukurikirana birambuye mukurikirane umugoroba ubuhanuzi kuri The Vibe TV kuri Yongwe TV guhera saa 4 za buri mugoroba kugera saa 5 n'igice ugeze mu rugo uri kumwe n'umuryango uri kumwe na madamu uri mu modoka utaha uri mu kazi kawe ka buri munsi urayizamu uri mu umukozi uri mu guteka iby'abakire ba boss bari burye n'ibindi nk'ibyo byose ukurikirane yenda ushaka ibindi bisobanuro ushobora no kumuhamagara kuri telefone ye. Reka rero tubwira abantu yuko iki ni igihe cy'imbaraga nshuti yanjye mu bihe bibi imana itanga imbaraga mu bihe by'ububyutse imana itanga ububyutse ahakenewe ububyutse imana itanga ububyutse mu gihe cy'Abafilisitiya imana yakoresheje Gideyoni mu gihe cya Goliyati imana ihagurutsa Dawudi mu gihe cy'inzara yateraga mu Egiputa mu Misiri imana ihagurutsa Yosefu imana itanga imbaraga mu bihe byose. Reka tubwira abantu ngo bakomeze kuryoherwa n'ibiganiro tubahe nomero ya telefone ni 0788 54 11 18 0788 54 11 18 mujye muyishyira hagaragara reka dusenga imana. Nyagasani imana iri mu ijuru amagambo tuvuze yose nayawe imbaraga z'umwuka rero twavugaga nizawe urinde ijambo ryawe ingoma igihumbi ukareragira ukarisohoza dukeneye itorero rizima dukeneye society nzima dukeneye abantu bahagaze mu bwami bw'Imana batajegajega dusengeye umuntu wese uzumva iki kiganiro kizamufashe mu izina rya Yesu Kristo amen. Imana ishobora byose nibaho umugisha rero kandi bagirire neza turabakunda cyane Apostle Umugisha The Vibe TV Yongwe TV mwese rero mwari mukurikira ibiganiro byacu naho wari wikurikiraho hose ndetse naho uri kubyumvira Imana igumugisha kandi yumve gusenga kwawe kandi nawe uhindukire ukore ibyo ishaka nawe iraza kuguha ibyo uyisaba. Bye turabakura nagagaruka Imana ibarinde. Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.